RN rero Rwanda National Congress muri mwaraba yumva batazi intego zayo intego sheshatu zihuriro nyarwanda RN ya mbere ubuyobozi bushingiye ku mategeko na demokarasi ya kabiri amajyambere arambye kandi asange ya gatatu umwe n'ubwiyunge nyabwo ya kane umutekano w'abantu b'ibyabo ya gatanu ububanyi n'amahanga buboneye ya gatandatu itahuka ry'impunzi mu cyubahiro RN si viva viva RN si viva viva ijwi ry'ihuriro nyarwanda ivugira Washington DC turabasuje mwese abaduteze amatwi ku mugoroba w'uyu munsi aho turi kwa mbere ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2022 mukaba muri kumwe nanjye Chantal yanjye muri studio za radio itahuka bakunzi ba radio itahuka rero nk'uko mubimenyereye kwa mbere uyu munsi tubagezaho ikiganiro ubukene n'imibereho mibi y'abaturage aho turebera hamwe muri rusange uko umunyarwanda yifashe mu Rwanda uko umunyarwanda abayeho mu bukene bwe mu butindi bwe mu bushobozi bwe bukeya ndetse no mu buzima butamworoheye umunyarwanda rero abayeho ate umunyarwanda ameze ate umunyarwanda ni nyagupfa umunyarwanda ni nyakujya umunyarwanda ni nyaguhera umunyarwanda nta majya n'amaza umunyarwanda nta mashyi no mu mudiho ibi byose bitewe n'iki bitewe n'ubutegetsi buyobozi bya gihugu ubutegetsi bwaje kurimbura abanyarwanda ubutegetsi buyoborana inkoni y'icyuma ku buryo buhondagura abanyarwanda abanyarwanda barahondagurwa abanyarwanda baracuzwa utwabo bikagenda bikagera no ku buzima bwabo ugize icyavuga mu bimukorerwaho bati wowe nyura ahangaha turakugaburira ingona ugize icyavuga nanone ku bimukorerwaho bati wowe ca ahangaha uragana gereza ugize icyavuga ku bimukorerwaho bati wowe nyura hangaha uraburirwa irengero ntabwo tuzongera kukubona ukundi ubwo ngubwo rero abagana gereza n'abagira amahirwe kubera yuko abandi rwose barabacuza ubuzima bwabo bakabagaburira izo ngona nari mvuze mu kanya ubwo ubuzima bw'umunyarwanda rero uko abayeho muri kiriya gihugu cy'u Rwanda kiyobojwe inkoni y'icyuma umunyarwanda rero akaba azabyigobotora ate umunyarwanda rero ni we wenyine wo guhaguruka akirwanaho kubera yuko bavuga ko uburenganzira buharanirwa ntawe uzava ikantarange ntawe uzava za Burayi ntawe uzava za Amerika iyo ngiyo n'ahandi hose ku isi ngo aje gucungura umunyarwanda umunyarwanda rero ugomba kwicungura ubwe ugomba guhaguruka akirwanirira ku kiguzi icyo ari cyo cyose kugira ngo iyo nkoni imuragije akunde ayijugunye ishyanga bakunzi ba radio itahuka rero reka ne kuzimba mu magambo byose tubirebere hamwe muri iki kiganiro ubukene n'imibereho mibi y'abaturage mutegurirwa kandi mukagezwaho na Bwana Edouard Kabagema Bwana Edouard Kabagema ijambo ni iryanyu urakoze cyane ndagusuhuje ngasuhuza na Serge mufatanya ku banga bw'ibyuma ndasuhuza kandi abanyarwanda bose badukurikiye baba abimbere mu gihugu cyangwa se hanze ahangaha mu buhungiro aho turi ndasuhuza abayoboke ibihuriro nyarwanda harimise aho bari hose ku isi cyane cyane aho muri Afurika no mu Rwanda turasuhuza kandi n'abandi bose baharanira impinduka bakunda demokarasi bose turabashuhuje uyu munsi rero tariki ya 18 z'ukwa karindwi kandi ndebe nkaza kubabeshya tariki ya 18 z'ukwa karindwi 2022 turagezaho ikiganiro kigizwe n'ingingo zigize kuri eshanu ingingo ya mbere turebaho ni ikibazo cya Kagame na muri Centrafrica muri Centrafrica abaturage bose bahagurukiye kwamagana Kagame ngo ushaka gukoresha referendumu gufasha uriya mu president witwa Touadera kuko Kagame bamwita ngo ni sebu muziko uriya mu president witwa Touadera ngo bamushyingiye umunyarwanda mu manyanga yabo ubabwita baravuga rero Kagame ngo ni sebukwe ngo Kagame arashaka ko asa nkaho ari uteka kiriya gihugu turabisoma mu kanya bakwerekana ko Kagame ari uteka kiriya gihugu cya Centrafrica
ngo Kagame arashaka gukoresha referendum yo kugira ngo bahindure itegeko nshinga uriya mu perezida akomeza ategeke nkuko Kagame yabigeze ubwira arashaka kubikora muri Central Africa kuguma ku butegetsi. Ahangaha rero Kagame bamuhagurukiye, turabereka inyandiko zigaragaza ko Abanyafurika na ko abantu bo muri Central Africa bariye karungu kubera Kagame ashaka kwivanga mu butegetsi bwabo, kugeza naho ashaka ngo uhindura itegeko nshinga kugira ngo uriya mu perezida utwatubadera akomeze ategeke. Indi nyigo turi burebe ku mwanya wa kabiri ni ikibazo cy'abana ngo bavukiye mu mahanga baje mu Rwanda, noneho uwitwa ngo Cheke Harerimana Budurkarimu n'uwitwa General Majoro Bayingana Emmanuel, ubwo nabo bacengeza amatwara aba FPR baragiye ngo bihererana abo bana, abo bana ngo baje mu Rwanda ari ubwa mbere, ariko ngo bavuye mu bihugu byinshi bigeze kuri 20 byo ku isi ngo baje kureba uko u Rwanda rumeze n'iki byose, bihererana abo bana ngo bababwira impamvu zatumye FPR itera u Rwanda mu gihe cy'1990. Ariko nitwinjira mu bisobanuro babahaye mu rumirwa, birabereka ko abantu bacengeza amatwara ya FPR nta nubwo basoma, ntabwo bazi ibyo bavuga, kuko hari nk'ahantu ingingo nabonye ikomeye n'ahantu bavuga ngo bateye ngo kubera ko ngo leta ya Habyarimana ngo ntabwo yabashaka gutunga abanyeshuri bayo, ngo abanyarwanda mu gihe cyo kwa Habyarimana gisi ntabwo ndumuvugizi ngo ma Habyarimana mubyumve neza, ariko ngiye ndamagana ikinyoma ngo ku ngoma ya Habyarimana ngo abaturage basa nkaho bumva ko badashobora kwibeshaho, ngo bagomba guhora bategereje imfashanyo zituruka mu miryango mpuzamahanga, ngo kugeza naho ngo u Rwanda rutarashaka gutunga abanyeshuri barwo, ngo abanyeshuri biga muri za sogonderi ngo batungwaga ngo na n'imfashanyo z'imiryango mpuzamahanga, ngo ariko FPR yabivanyeho ngo yo iyumva ko ngo ifite ubushobozi bwo gutunga abanyeshuri ubwayo itagombye kujya gusabiriza mu miryango mpuzamahanga. Ahangaha rero turi ubiganiro turebe icyo kinyuma, hari n'ibindi binyuma nka bitatu bababwiye turabirebaho mu kanya, ariko rero byerekana ko bari abantu babacengeza amatwara wa FPR akenshi batazi ibyo bavuga. Mbo indi ngingo turi burebe ni kibazo cya ubushize, hari ingingo twaganiriyeho mbereka ko mbabarire mbereka ko aba teknika FPR ifite abantu ba tekinika ubu ngubu bari mu ruganda barimo gutekeka ibintu bikomeye cyane gusukura imibare kora Kagame agiye kwiyamamaza, ariko nababwiye ko rimwe na rimwe ba tekinika ibintu bitanashoboka. Ahangaha twavuze ukuntu bavuga ngo bagiye kugabanura ngo umubare w'abakene uzagabanuka, ngo Kagame azajya kwiyamamaza nta muntu uri mu bukene bukabije ukibaho, ngo bisigare 0%, nta muntu usigaye mu bukene bukabije. Noneho iki kintu cyarantangaje, ndibaza nuko bari abategetsi ba FPR babazi ibihe turimo uko bimeze, ko ubukene ku isi buri kwiyongera no mu Rwanda buri kwiyongera burimo kugabanuka. Ahangaha rero nabazaniye text inkuru yo muri Oxfam wa muryango ukunda kuvugira abantu bari mu bihugu bikennye, cyangwa se ukunda kuvugira ibihugu bikennye kugira ngo bihabwe imfashanyo n'ibihugu bikize. Oxfam urumva ko ntabwo ari umuryango, ni umuryango ukomeye cyane ku isi. Noneho usobanure rero uwo muryango uratanga ibisobanuro ukuntu ubukene buri kwiyongera ku isi aho kugira ngo bugabanuke. Nacyo twashaka kumvisha bariya bayobozi bo muri FPR batajya wenda batajya basoma bamwe na bamwe bapfa kujya mu binyamakuru bapfa gutangaza ibintu batazi ibihe turimo uko bimeze, bagenda bakavuga ngo ubukene ngo burimo kugabanuka ngo muri ibihe by'intambara, kandi ahandi ku isi hose ubukene biri kwiyongera. Ndabasomera rero icyo Oxfam itangaza. Ikindi turi buganireho ni inkuru iva hehe ikarongi ngire ngo ivuga ko ngo abaturage babakene cyane babandi bivuza kuri mitiweli ngo barasaba yuko ngo mitiweli yajya ibarihira amataratara amadarubindi, kubera ko ngo ntabwo iyo umuganga mwandikiye amataratara afite ikibazo cyo kutabona ntabwo mitiweli yishyura, agomba kuyigurira 100%, kandi abenshi ngo nta mafaranga bafite yo kuba bagura ayo mataratara. Noneho bamwe ngo bakabyihorera bakaguma bagahuma bakibera aho ngaho. Ahangaha iyo nkuru ndibasomera nimbona kanya
ariko ni ikintu kibabaje cyane kubona igihugu kijyari kikavuga kiti abafite mitiweli 80% abantu bakavuga ibihugu byinshi bikaza kwigira ku Rwanda bati ni igihugu kifite mitiweli ariko mitiweli idashobora guha umurwayi w'umunyarwanda umuturage ibintu byibanze nko kumugurira amataratara kandi bazi neza ko atabasha kwigurira agahuma akagumi mu rugo yarananiwe kugura amataratara kandi bavuga ngo afite assurance igomba kumuvuza ni inkuru rero ndi wibasomere ariko ntabwo ari bazo byoroshye reka tujye ku ngingo yacu ya mbere rero ingingo yacu ya mbere nyizanye nayizanye kubera ko nabonye Kagame bari kumwamagana cyane muri Central Africa mwumvise ejo bundi mu kiganiro kambanda yagiranye na Serge ababwira ko ingabo za Kagame mu Mozambique nta mafaranga zabonye kandi ibindi bihugu bifite ingabo muri Mozambique byo byabonye amafaranga barabihaye ariko Kagame barayamwimye umva ko hangahana akabazo kakubiye muri Central Africa rero ikibazo giteye gite urebye mureke tubanze turebe ikibazo cyaho kuri giteye muzi neza ko wenda no kwibukiranya kwa muri Central Africa hari iriya mitwe yitwa Wagner yo mu Burusiya iyo mitwe rero ikaba ngo baravuga ngo yayogoje igihugu hari ahantu nabibonye muri mu ishyaka hari ishyaka rimwe rya byanditse rivuga ngo umutwe witwa Wagner waba Wagner cyangwa se Wagner w'Abarusi abari abasirikare baba milise bahari ngo bayogoje igihugu niko bavuga noneho abo basirikare bakabatera ikibazo hagati ya Central Africa n'Ubufaransa Ubufaransa bukabudashaka ko abasirikare ba Wagner baba muri Central Africa kubera ko ngo Ubufaransa bubona ko burimo gushaka Uburusi burimo gushaka kurandura Ubufaransa muri Central Africa kubera ko ngo ntagaru kugira yo basirikare bitwa uwo mutwe iyo mitwe witwa Wagner gusa ngo banakora kampanye cyangwa se baharabika Ubufaransa bagaharabika abafaransa bahari bagaharabika amasosiyete y'Abafaransa ahari ngo hakaba hari kampanye inyura mu minyamakuru n'iki byose kandi ngo bigaragara ko bikorwa ni n'abo bantu muri Wagner bo kwangisha abaturage Ubufaransa n'ikintu cyose gituruka ku Bufaransa ubwo rero ndetse mwabonye ko hari no bavuga ko ngo bashaka no kwigisha ikirusi muri Central Africa ubwo rero byateranyije Ubufaransa na Central Africa busaba ko Central Africa isezerera uwo mutwe witwa Wagner ko baravuga bati ntabwo dushobora gutanga inkunga tuyiha Central Africa noneho iyo nkunga twabahaye yagombye gufasha abaturage ngo rero muyifate mujye guhemba abo basirikare b'Abarusi bitwa Wagner babahongaho muri Central Africa bavuga ko ari kompanyi iri privé ariko abenshi bakabona ko ngo ari batumwa na leta sije kubagenda bita ko ari abantu ari umutwe witwaje intwaro uri privé udafite aho uhuriye na leta y'Uburusiya leta y'Ufaransa ibitanye ikibazo gikomeye na Central Africa kubera uwo mutwe witwa Wagner w'abaruzi abasirikare witwa Wagner noneho hari muri inkuru hari inkuru yasohotse bavuga bati reka nze nyishake hajemo ikibazo cy'ubukungu abafaransa okay mushimiye urakoze cyane kuza mu kiganiro reka nguhe ijambo usuhuze abatwumva ndakomeza mukanya ijambo nigeze mushimiye ya urakoze cyane duhari kuri iki kiganiro ndagusuhuza cyane ndasuhuza Chantari ndasuhuza Serge bafatanya kubanga bw'ibyuma n'abakurikira iki kiganiro bose abakunzi ba Raditauka n'abakunzi ba RNC ihuriro nyarwanda n'abafatanyabikorwa bayo ubwo turakomeza mu kiganiro bakoze yewe urakoze cyane nimaze kubabwira yuko uriya perezida Touadera yashwanye n'Ubufaransa mu buryo bukomeye kubera nyine acumbikiye bari abasirikare bitwa Wagner bo mu Burusi kandi Ubufaransa bukavuta abashaka kubera ko ukurikije wenda uko bimeze babona ko Abarusi bashaka kokipa Central Africa mbega bakaburandura muri Central Africa ukurikije ngo za kampanye za disinformation cyangwa se guharabika Ubufaransa kwangisha abaturage bikorwa muri Central Africa kwangisha Ubufaransa abantu muri Central Africa ngo bikorwa n'abariya Barusi muri Wagner bari muri Central Africa ubwo rero Ubufaransa kimwe kwakoze ni iki
byagize ingaruka ekonomike kuri Central Africa. Reka nze iyo ingaruka nzishake njibabwire nuko hari inkuru ivuga ngo abafaransa reka nze nshake inkuru inkuru yavuga ngo okay hari inkuru yitwa ngo Bangi Media ivuga ngo ngweske ngo mbese ngo Union Europeenne Banki Mondiale na FMI nabyo bizahagarika imfashanyo inkunga byagerenaga Central Africa inkunga bwe n'inguzanyo byose no iyo nkuru niko yanditse noneho muri iyo nkuru ubona mwiki rero iyo ni inkuru yo kuri ku tariki ya 13 z'ukwa 2021 ivuga ngo nyine yo muri Ibangi yitwa ngo Ubangi Media ivuga ngo mbese ibihugu by'Iburayi Banki Mondiale na FMI nabyo bizahagarika imfashanyo kuri Central Africa. None muri inkuru bavuga iki? Bavuga ko Ubufaransa ngo bwahagaritse inkunga yose bwahaga Central Africa mu mwaka wa 2021 kubera bya bibazo nababwiraga kuko baravuga bati kugira ngo iyo mfashanyo mwongere kuyibona muri Central Africa mugomba Central Africa igomba kureka guharabika Ubufaransa kwangisha abaturage Ubufaransa no kwirukana bari abantu muri Wagner. Bo urumva ko imfashanyo yarahagaritse noneho hari indi nkuru nabonye ivuga ko ngo na Banki Mondiale mbo reka nze nyishake nayo iyo nkuru ni ngo akom FL yavuga ngo Central Africa ngo la Banki Mondiale conditionne son appui budgétaire. Donc urumva ngo Banki Mondiale nayo nayo kugira ngo yongere gutera inkunga Central Africa nayo yavuze ko yashyizeho condition cyangwa se ibigomba gukurikizwa ikavuga ko ngo hakeneye ngo transparency donc imiyoborere inyuze mu mucyo mu byerekeye uko amafaranga akoreshwa ariko no kubyerekeye security urumva ko iyo bavuze ngo ibyerekeye security ni ukuvuga ngo nabibone icyo kibazo cya sosiyete ya Wagner ikigaruka noneho rero umurumba rero ko ari Banki Mondiale ari Ubufaransa byose byafashe ikibazo cya Wagner nkaho ari ikibazo gikomeye cyane noneho mwagiye mubona izindi nkuru zivuga ko ngo kwera nyine amafaranga yagiye abura ngo Central Africa yagomba gukoresha aya amafaranga yitwa cryptomoney bakoresha kuri internet n'iki byose numva ko iri muri situation itoroshye cyane ndetse muri iyo nkuru reka nze mbashakira ahantu babyanditse hari inkuru akigira bavuze ngo donc iyo nkuru ahantu umuntu wo muri Banki Mondiale avuga wo muri Banki Centrale muri Central Africa avuga ko ngo ibintu bitameze neza cyane yavuze guki rero muri budget muri kese ya leta nta mafaranga hari kubera ko nyine ngo amafaranga bagomba ku bari barabohe ibihugu byagomba kuba amafaranga na za institution zagomba kuba amafaranga atigeze aza urumva ko yavugaga ko nyine muri banki centrale ya Central Africa avuga ati kese za leta nta mafaranga arimo kubera ko abantu bose bagombye ko baraduhaye amafaranga ubwo ni Ubufaransa wenda n'izindi za institution ngo nta mafaranga ntigeze aboneka urumva ko harimo rero ikibazo gikomeye noneho rero ubwo ni ikibazo cy'ubukungu Central Africa ifite tewe wenda n'abari abarusi ubwo ndavuga uko byanditse mu nyandiko aha ngaho uko umuntu abisoma byatumye wenda wenda Ubufaransa n'indi miryango itongera kubaha inguzanyo numva na Union Europeenne yagendaga biguru ntege noneho hajemo n'ikindi kibazo cyo guhindura referendum kuko manda muzuriya mugabo ngo zigiye kurangira none akaba agomba kugenda none ariko rero abantu bo muri Central Africa barakaje cyane kuko hari nka impamvu barakaje nuko afite arimo gukora amanyanga yo kugira ngo ahindure itegeko nshinga nka Biri Kagame yakoze n'ibindi n'abandi ba president mu Afrika bajya bakora noneho yigundire agume ku butegetsi kandi manda ze zararangiye noneho ikibazo rero akaba agiye kwifashwamo nande na Kagame. Kagame bamwita ngo iki? Kagame bamwita ngo ni sebukwe. Kubera ko ngo muzi neza ko uriya tuwadera ngo afite umugore w'umunyarwandakazi bamushyingiye nyine kugira ngo bamushyire mu biganza bamwifatire Burundi nyine banamushyingiye. Rero abantu muri Central Africa birabarakaza cyane kuko
nk'inkuru ngiye kubasomera ni inkuru yo muri RFI. Urumva ko ntagari inkuru ya ni inkuru ya muri RFI yo ku itariki ya 16 z'ukwa karindwi 2022 ashashaje iminsi ibiri gusa. Inkuru iravuga ngo kirere iravuga ngo Centrafrique ngo logistes denonce une dérive dictatoriale et une ingérence rwandaise. Na ma société civile 16 yishyize hamwe bayita G16 noneho ngo arimo kwamagana igitugu kiri kugenda kirushaho kujya muri Centrafrique. Igitugu kiri kugenda kizamuka kurushaho kandi no kwivanga ku Rwanda mu miyoborere ya Centrafrique. Angaha hari ahantu bavuze ngo uwitwa ngo Joe ngo umwe mu umuntu uyobora izi societe civile 16 zishyize hamwe bita ngo G16 yabwiye RFI umugabo witwa ngo Jean-François Akanji Kombe yabwiye RFI ko Radio France Internationale ko ngo atewe impungenge nuko uburenganzira bw'abaturage buri kugenda bukomereka muri Centrafrique. Ikindi ngo kimuteye impungenge ngo ni uruhare rw'u Rwanda muri uko guhogera uburenganzira bwa muntu cyangwa se mu gushyigikira igitugu muri Centrafrique. Noneho ngo akanakiza u Rwanda cyangwa se agashinja u Rwanda ngo uko rushaka gufinansa referendum constitutionnel jinkye mu cyumbe neza. Donc arashinja u Rwanda ubwo ni umuntu uhagarariye izo societe civile 16 zishyize hamwe arashinja leta y'u Rwanda yuko ngo ishaka gutanga amafaranga kugira ngo ikoreshe referendum yo kugira ngo bahindure itegeko nshinga muri Centrafrique. Mubyumve neza ngaha niwe ubyivugira. Noneho ikindi avuga ni iki nuko avuga ati ngo iyo ukurikiranye ko ayisobanura ba societe civile zibisobanura ubona ko anfite imitegekere yo muri Centrafrique abaye nk'iyo mu Rwanda neza neza. Arabivuga ati rero ngo muri context ya Repubulika ya Centrafrique ngo ni quadrille ngo barayizengurutse kwa barayizengurutse nta buhumekero Centrafrique ngo barayizengurutse noneho ngo barashaka gufunga ibintu byose kubifunga no kwica buri wese wagerageza kubangamira ko itegeko nshinga rihindurwa noneho uriya perezida Touadera agakomeza gutegeka. Urumva ko veruye ni ukuvuga ngo itangazamakuru ubwisanzure ikintu cyose cya kinenga leta cyangwa se kibangamiye ko ririya tegeko nshinga ryahinduka uwo muntu wese ari itangazamakuru ari umuntu wigenga wese ngo arapfa. Urumva ngo ntabwo yihanganirwa. Urumva rero ko ahangaha ni ikibazo. Urumva ko iyo miyoborere tuyizi mu Rwanda ku butegetsi bwa FPR niyo bajyanye muri Centrafrique en fait urebye. Noneho umugabo rero utegeka uyoboye izi impuza societe civile 16 zishyize hamwe muri Centrafrique arasobanura ati murumva neza ko ati ntabwo turi mu gihugu gifite ubwigenge, nta bwigenge dufite, nta bwisanzure tugifite. Noneho arakomeza avuga ati aravuga iki rero ngo bahangayikishijwe cyane na leta y'u Rwanda cyane cyane na perezida wayo Paul Kagame ugiye ngo wafashe ushyigikiye perezida Touadera cyane mbega wamubogamiho burundu nyine gwasa nkaho babaye umuntu umwe ngo birabahangayikishije cyane. Donc uko afata mu mugongo perezida Touadera ngo aramushyigikiye imbere n'inyuma nicyo kibahangayikishije nyo leta y'u Rwanda na Kagame bashyigikiye uriya perezida Touadera kandi yagombye kuvaho ubundi kubera ko manda zirangiye atariko aramushyigikiye cyane. Noneho ikindi avuga ni iki ngo bamushyigikiye ngo leta y'u Rwanda na Kagame bashyigikiye perezida Touadera muri Centrafrique mu mugambi we wo guhindura itegeko nshinga kugira ngo akomeze kuyobora Centrafrique mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Angaha ngo nicyo kibahangayikishije societe civile yo muri Centrafrique ngo perezida ngo Kagame
ngo agira naho ngo avuge ko ngo bafite amakuru yuko ko Perezida Kagame yavuze ko azatanga amafaranga yo kuorganiza iyo referendum nyine yo guhindura iryo tegeko nshinga muri Centrafrica. Urumva baravuga ngo iki baravuga ngo bareka mbasomera aka kantu bo ngo et nous sommes préoccupés par le Rwanda et surtout son président qui a décidé de prendre fait et cause pour le président centrafricain dans son entreprise de révision pour la constitution. Il se propose même, nous avons cette information, de sources sûres de financer le référendum constitutionnel qui est envisagé. On va quoi baravuga ati Kagame arashaka gutanga amafaranga ubwe ku giti cye akorganiza referendum yo guhindura itegeko nshinga muri Centrafrica kugira ngo uri atwadera bita ko ari umukwe we ko ari umuntu we donc ari umushyike ngo agumeho. Umva aha ibintu byageze neza neza, umva ko ya mitegeko daburu yo kwica buri wese, ku guhutaza buri wese, itangaza makuru ikintu cyose kibangabiri referendum ngo ba ntikemerewe donc bacecekesha abantu bose, urumva ko ni bya bindi tuzi mu Rwanda Kagame yanyu muri Centrafrica. Noneho uyu mugabo akavuga ati rero ati uko kwivanga mu butegetsi bw'ikindi gihugu atuko kwivanga mu butegetsi bw'igihugu cya Centrafrica ati ntabwo ari ibintu ntagara acceptable, ni ibintu bitemewe kandi bitakwihanganirwa. Urumva ko hangaha reka ndekera ngaho, murumva ko ibyo twavuga bwiye tuti Kagame arashaka gukoresha referendum muri Centrafrica, murumva ko societe civile zo muri Centrafrica 16 nizo zibyivugira mu ijwi yuriya mugabo uziyoboye. Angaha rero murumva ko imiti ya miyoborere twayaga tugira ngo nitwe FPR yirizaho nkana, noneho ya miyoborere mibi cyane cya gitugu bakijyanye no muri Centrafrica. Noneho rero hari undi indi nduba ari indi appel yo rekana nyibasomere nawe mwumve ukuntu Kagame bamwijunditse. Ubirebye wavuga ko Kagame uriya mugabo twadera naguma ku butegetsi Kagame azaguma, ariko naramukagiye na Kagame azahita ava muri Centrafrica byanze bikunze kubera ko Kagame baramwanze muri Centrafrica. Murabyumva neza nk'iriya message maze kubasomera ya kurerefi yerekana neza ko bamwanze cyane. Noneho angaha rero uyu mugabo hari undi mugabo witwa le président w'ishyaka ryitwa ngo Parti Démocratique Centrafricain PDCA, we yatanze ikintu kitwa ngo appel à mobilisation, donc gukangura abantu kugira ngo bivumbagatanye ku butegetsi no bivumbagatanye no kuri Kagame. Noneho we yavuze ibintu bikomeye cyane kurusha birya twumvise ahangaha, kubera ko aravuga ati ngo yaravuga ngo yaravuga ibya twadera yuko yageze ku butegetsi, ariko akavuga ko ngo nyuma yabari abamersoneri bo muri Wagner, niko abivuga niko abyita, we aravuga ngo bayogoje igihugu, ngo ndavuga ibyo yandika ngo nyuma yabari abamersoneri bo muri Wagner b'abarusi bayogoje igihugu ngo noneho ubungubu ngo ni ngo sosondere ngo n'abanyarwanda ngo bagiye kuba abami ba Centrafrica de maître cyangwa se abashefu ba Centrafrica ngo bakatugira abacakara babo eta vassal, donc after Centrafrica bakayihindura nk'igihugu cy'abacakara ngo nyuma yaba ubu n'ibyo ngibyo bandika uwo mugabo. Donc abwira abagenzi be babanyagihugu muri Centrafrica avuga ati mwivumbagatanye muhaguruke turwanye uyu muperezida, turwanye na Kagame, ati kuko bagiye kugurwa abanyarwanda bagiye kutugira abacakara babo. Arabisobanura rero nabyo bo rero ikindi rero avuga niki, avuga ko ngo perezida Touadera ngo arashaka kuguma ku butegetsi iteka ryose, bega ku kugundira ubutegetsi iteka ryose ngo yagiranye amasezerano rwihishwa ngo na sebukwe Paul Kagame ngo lokere ngo iyo diri ivuga ko ngo Kagame azafinansa iyo referendum constitutionnel yo kugira ngo nyine bahindure itegeko nshinga ngo
ngo twadera giranye iyo deal amasezerano rwihishwa ahishe na Perezida Kagame ngo noneho Kagame muri iyo deal akavuga ko azatanga amafaranga yokoresha referendum muri Central Africa ndavuga ibyanditse noneho ikindi avuga ni kiravuga ko ari nko kurekura igihugu kagiha abanyamahanga niko babyita igihugu yakirekuye agiha Kagame na n'imitungo yacyo yose nibyo mu kirere byose ngo igihugu cya ngo cya Central Africa Perezida Touadera yagiye yakihere Kagame noneho ngo aba ngo kaza nongo Central Africa igiye kuba igihugu kimeze nkaho ari igihugu cya cya feudalite cy'ubucakara cyangwa se abantu nyine bamwe bategeka abandi babishwa n'imitsi y'abandi ibintu nk'ibyo ngiye ko ndavuga mu byume neza ntabwo ari byo bihimba ndavuga ibibera muri Central Africa kugira ngo twume neza uburakari abaturage muri Central Africa bafitiye Kagame noneho rero turangije hari ibyo basaba uwo mugabo ni nka tract yatanze cyangwa se amobiliza abantu bagenzi be avuga ati muhaguruke ibi hari ibintu asaba yara asaba ngo ni ngo nuko kwandika amabarwa bakohereza information zose none bakohereza umuryango mpuzamahanga yose babamenyesha ikibazo uko kimeze bandike na secretary general wawo nibo bamubwira ikibazo uko kimeze noneho bakavuga ngo uriya madame witwa ngo Rwabiza Valentine w'umunyarwandakazi ngo urepresenta secretary general wawo ni muri Central Africa nawe ngo bamuvaneho iyo bavuga ngo ikindi ngo abanyarwanda abafrika b'abanyarwanda bari muri Central Africa muri cadre ya MINUSCA uriya mutwe w'umuryango w'abibumbye nyine urinda amahoro muri Central Africa ngo abanyarwanda bagomba kwirukanwa ntiba muri uwo mutwe bakabiruka ntibongere kubemera bakabirukana ikindi uwo mugabo asaba aravuga ngo amasezerano yose Kagame yagiranye ngo ano amasezerano y'inta yo gutabarana cyangwa se mu bya gisirikare Kagame yagiranye na Central Rwanda rwagiye na Central Africa yose agomba guseswa ayo masezerano ya gisirikare Kagame no leta y'u Rwanda yagiranye n'iya Central Africa ngo ayo masezerano yose yagombye guseswa ikindi asaba uwo mugabo muri Central Africa utiye kariya shyaka aravuga ngo amasezerano rwihishwa Kagame yagiranye na Touadera wa Central Africa le president Touadera wa Central Africa ngo yose nayo agomba guseswa murumva rero ko mu byukuri ntabwo ari ibintu byoroshye murumva ko abanyarwanda bararakaye cyane barakariye Perezida Kagame kubera ibyo akora muri Central Africa kubera ashyigikiye uriya mu perezida kugira ngo ahindure umubare wa manda cyangwa se ahindure constitution bituma yagombye gutegeka Central Africa kandi manda zararangiye kandi kugira ngo bigire kurumva ko bazanye cya gitugu gikomeye nk'icyo mu Rwanda cyo gucecekesha media gucecekesha abantu kutagira umuntu wa kritika iyo referendum cyangwa se kuguhindura itegeko nshinga kuriye nta muntu wa kritika ni bari babivuga bo muri ntuza murumva ko rero cya gitugu nacyo barakimukanye bakijyana muri Central Africa ariko murumva ko Kagame ntagakunzwe cyane baraproposa yuko yabamwirukana na Rwabiza kirukanwa n'amasezerano yose yagiranye na Central Africa bakayasisa byose mbega akagenda umwumva ariko ahangaha ntabwo umuntu aramutse avuze ko wenda Kagame igihe azamara muri Central Africa kizaterwa n'icyo uriya Touadera azamara nahaguma undi azahaguma ariko nagenda undi azagenda ntabwo umuntu yaba yibeshye umuntu abigira amutse abitekereza atyo kubera ko urabona ko abaturage ntabwo bamwishimiye na gato cyane biragaragara ko arimo gukora ibintu kubagira nk'uko yatugize mbega niko umuntu yavuga reka kandi nta biriya bintu babakorera umuntu yabyifuriza umwanzi we gusa ariko babona ko nyine bya bintu Kagame yadukoreye imyaka 28 yose noneho yagiye no kubijyana muri Central Africa mureke tubitege amaso turebe uko bizagenda Kagame ntagakiri wa muntu bavuga ko ari populaire ku isi asigaye afite ibibazo mabona leta y'u Rwanda bavuze ko ari leta abanyamerika bavuze ati iri bayishyize ku rutonde rw'ibihugu bifata abautage cyangwa se bifata abantu ho bugwate nabonye na n'ubukungu ntabwo bwifashe neza muri Mozambique ntibyoroshye baramurega mu nkiko muri Amerika muri Congo murabona nabo ntibyoroshye ntabwo situation imeze neza mureke byose tubitega amaso
wenda imiyaga ishobora guhuha igahuhira rimwe ntawamenyaho ntawamenyaho Imana ikiza abantu Imana ifite ukuntu ikoresha ukuboko kwayo ahantu umuntu adakeka niho Imana ikura nyine amakiriro y'abantu wabona byose bihuhiye icyarimwe bikagenda icyarimwe ariko muri South Africa na ntago byoroshye birashyuhira kandi kiraho ngaho mpijambo mushimiye wabasha kudukurikira Eduard nagukurikiye ariko ngira ngo kuri ingingo uyivuzeho byinshi kandi byumvikana sinzi ayenda nakongeraho gatoya cyane mu byo uvuze usoza kubera ibibazo byinshi uriya leta uriya mugabo Paul Kagame arimo kandi byinshi yabyishyizemo ntago ahanini bizanye yagiye yitandukanye n'abanyarwanda yihaga gukorana n'abazungu ngo yenda bayibwira ko ngo barushaho abanyarwanda ubwenge ariko urabona ko ibyo yagiye akora byose biri kugenda bigwa mu muyonga ntago ikintu yajyaga kangisha cyo kujya guhagararira kubungabunga amahoro hirya no hino nyine cyagira ingorane nk'izo ngizo ariko mu by'ukuri urabona ikintu ajyanayo muri ibyo bihugu avuga ngo agiye guhagarariye amahoro n'ingabo ze ni igitugu kandi nta n'ubundi buryo yagakora kuko ntago yatanga icyo adafite icyo afite we ni igitugu akoresha ku banyarwanda n'ibyo ngibyo byo guhindura itegeko nshinga akabeshya abanyarwanda ngo nibo barihinduye kandi ari bo barihinduye akabeshya abanyarwanda ngo bamutoye kandi ari we witoye witoresheje ibyo ngibyo byo muri Central Africa nta kintu gisanzwe twari twategereje uretse ibintu nk'ibyo ariko yeni nakongeraho ni uko uwo mugabo Theodora ukunda w'inshuti na Kagame wamuhaye abasirikari bembese bajya guhagararira amahoro ku giti cye nka perezida w'u Rwanda na perezida wa Central Africa urumva ni ibintu byerekana yuko by'ukuri bari bafitanye ubucuti ariko icyo tuzi kuri Kagame mu by'ukuri ni n'umugabo usa nkaho atera umwaku buriya ntabwo ntekereza ko bizarangira neza nyine niyo abaturage batangiye kubona yuko hari ikibazo ko leta y'u Rwanda iri kudomina ku buryo nyine ishaka gushyira igitugu ahantu mu by'ukuri bari bizeye bati genda demokarasi yaza ni ikibazo gutera umwaku kwe byagiye biba kuri bari aba Madamu Clinton bari aba Sarkozy bose urabona bagiye bamwegereza bakabishuti ze cyane ntabwo wagiye umenya uburyo bavaho ubwo rero n'uyu perezida wa Central Africa ni ukwitonda kubera ko ntabwo ari kumwe n'inshuti nziza yenda yamuhaye kugira ngo agiye ku buyobozi ariko niba ashaka gukoresha igitugu nabashebuje abatabyemera kuko nuko byagenda ko aya mahanga ibihugu bikomeye bishyigikira umuntu kugira ngo ajye ku butegetsi hari inyungu biba bimutezeho ariko nubwo yenda haba nabo baba bashaka inyungu zabo ariko ntekereza ko inyungu zabo bashaka kuzibona ariko mu buryo nyine bugaragara ko mbese isi bugaragarira isi ko ari uburyo buzima nubwo byari bitakozwe neza ariko byagera ku rwego mpuzamahanga bikaba byagaragarira isi ko ari ibintu bizima izo nyungu zabo bakazibona ariko mu mahanga bikagaragara ko zije mu makosa ibyo rero Kagame we ntabwo ibyo byitayeho ibintu byose uko bisobanuye bamaze kumuhagurukira ahantu hose yari afite ikirenge hose biragoye kugira ngo yongere ati hakandagize ubwo rero njye ntiriwe njya muri byinshi ni uko twe twakomeza gutsimbataza icyo twiyemeje abanyarwanda nyine cyane cyane bari muri opozisiyo bahagurukiye kugaragaza akarere gatsiko n'ububi bwako bakiyoruganiza bakiyegeranya bagakora ibintu byabo neza ahasigaye ikigaragara ni uko nyine agatsiko ubwako gashobora kwirindimura kandi urabona ko biri mu nzira aho ibintu bigeze ahangaha nta hakana ko aho bari bafite ikirenge henshi cyatangiye kuhava ahasigaye bagasigara bakandagije kuguru kumwe rero Edouard nibazozeho byinshi kuri ingingo numva n'abantu mpagarariye aho ngaho murakoze cyane ka tujye kuyindi ngingo dufite n'iminota mike cyane mbo ni inkuru ngiye kubabwira tujye kuganiraho ni inkuru yitwa ngo urubyiruko rutuye mu mahanga rwasobanuriwe icyateye FPR inkotanyi gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda ni inkuru mu gihe ko mu gutariki ya 26 z'ukwa 7 2022 muri iyi nkuru navanyemo utuntu nka dutatu cyangwa tune naho ngo uriya bari abantu babacengeza amatwara ba FPR bitwa ngo Check Harerimana Abdul Karimu n'uwitwa General Majoro Bayingana Emmanuel
baje babwira bari abana ngo baturutse mu mahanga ngo nabana bageze kuri bangahera ngo baturutse mu bihugu by'amahanga nabana bageze ku 120 ngo urugiruko ngo baturutse mu bihugu bigeze kuri 20 abana bageze ku 120 baturutse mu bihugu 120 by'amahanga ngo n'abanyarwanda bavukiye mu mahanga ibyo bita diaspora babaje ku ababogamiye ku Rwanda nyine bajya kumva iby'u Rwanda ruvuga n'iki byose bakajya kurutera siyasa urwo rubyiruko bakarujyana mu nkambi nako mu ngando bakaboza ubwonko nkuko bisanzwe babwira nyine ibyo bakoze ubwo rero nabo muri kadere yo kuboza ubwonko no kubatera siyasa yabo ya FPR ubwo ni ngo babagiye kubabwira impamvu ngo zatumye ngo ngo batera u Rwanda muri 90 ngo impamvu zatumye batangiza urugamba rwo gutera u Rwanda none impamvu ya mbere bavuze ngo nuko ngo u Rwanda ngo rwari rwaranze imishyikirano ariko rwari rwaranze imishyikirano nzo mpamvu ni impamvu imwe zatumye ni imwe mu mpamvu yatumye ngo FPR itera u Rwanda muri 90 ngo nuko u Rwanda rwari rwaranze kugirana na FPR imishyikirano bo ariko hangaho umuntu akibaza none se abantu bategeze amatwara ba FPR bajya kubwira urubyiruko ibi bintu bibagiza ko P5 yatsimishyikirano hatize imyaka ingahe ikandikira imiryango yose yo ku isi ikandikira abantu bose ambasade zose bakazandikira ibyo ni ibintu bizwi na buri wese yuko batsimishyikirano kugira ngo baganire ibibazo wenda barebe ukuntu ibibazo byo mu Rwanda byakemurwa abantu bicaranye ku meza Kagame ntigeze asubiza barongera bandika n'indi barwa imwibutsa nabwo nigeze ayisubiza none se niba basobanura ko kwanga imishyikirano nabo mutavuga rumwe iyo kwatse imishyirano kayibima ugomba gutangiza intambara byabisobanuye ko n'abandi nabo bafite uburenganzira bwo kuba bafata inkoni bakamanuka kubera ko nabo wabimye imishyikirano ahangaha ako gari akabazo uva ko abantu bafite uru rwego barakengeza amatwara aba FPR bayobe yuko FPR bayatse imishyikirano P5 yatsimishyikirano bakaba barayanze umva ko batabizi wenda batabizi sava umuntu yababara nta kibazo ariko niba babizi uso barabwira iki bari abana none se abana baramutse babaje bati mwebwe se ko batsimishyikirano mwebwe ko abantu babasabye gushyikirana nabo mukanga nabo bafata inkoni ngo yaje ntabwo yaje itera amasaza ngo yaje yitwaje amashapure urumva nabo bafate inkoni n'amashapure nkuko namwe mwaje muze mu nabo bakore nk'ibyo mwakoze urumva donko angaha ni kibazo cyo kutamenya information ubwo nawe mwereka mvuze donko mbuge bafata amasasu amasabashapure mutagira ngo wenda nashatse kudeforma information za FPR donko nabo bafate imbunda bafate ibintu za rokete bafate imifaru nabo bamanuke kubera ko mwanze kugenda imishyirano nabo ikindi kintu bavuze nuko bavuze ngo ngoma ya Habyarimana ngo yakoraga ivangura nayo ngo ni impamvu yatumye ngo bafata ibyo bifaru bagafata imbunda n'iki byose bagaterwa na 90 nibo byivugira ntabwo ari mbivuga do ntabwo ari mbibahimbira urumva ni ibintu banditse hanga muri inkuru none se iyo ntabwo mujye mubona abantu biyamiza kuri internet bakerekana bagashyira organigram mu gisirikare abarinda perezida abapolisi abagize batafata imyanya myiza ahantu hose abo bantu bajya babikira hariya bakareba bagasanga abantu hose n'ubwo kumwe ndetse bakabyita ivangura bigatera ikibazo kubera ko nta nubwo wabona kubihisha kubera ko haba hariho abantu n'amafoto yabo berekana aho bakora ugasanga imyanya inzego z'umutekano zose n'ubwoko bumwe none barangiza bakaza kutubeshya ngo nta vangura rihari ntibarekera aho ngaho none rero ikibazo rero gihari niba bavuga ko kuvangura ari impamvu zo zatuma abantu bafata iminyafu nabo bagatangiza urugamba ni ukuvuga ko ababikora ubu ngubu bafite uburenganzira bafite ukuba bari mu kuri kubera ko na FPR yarabikoze nicyo bashaka gusobanura reka ndekere aho ngaho ikindi rero na muntu yanatindaho ni aho iriya leta ivuga ngo reka nze basome uko bavuga ngo abanyarwanda benshi ngo kugiye cya Habyarimana ngo abanyarwanda benshi ngo bumvaga ko hatabaho ngo batabaho nta nkunga y'amahanga ngo ndetse ngo n'abanyeshuri ugasanga bahabwa amafunguro n'imiryango mpuzamahanga ngo leta y'u Rwanda icyo gihe kugiye cya Habyarimana ngo leta y'u Rwanda ngo ntiyari ishoboye kugaburira abana bayo
ngo ariko ngo imitekerereze yacu ya FPR ngo imitekerereze ya FPR ivuga ko tubishoboye angara kome cyane donko ma nabonye amashuri bibiga muri secondaire n'iki byose kwenda baryaga ibiryo bitatanzwe na karitasi imiryango muzamahanga kwa ari yabagaburiraga ubwo nabyo byabaye kinegu bavuga ngo ngo retukureta habya Imana ngo amashuri abanyeshuri bagaburiraga n'imiryango muzamahanga ngo ariko ngo twebwe ntabwo bishoboka ngo twebwe ngo imitekerereze yacu cyane bita ngo nokwigira ya FPR ngo twebwe kireko twebwe tubishoboye dushobora kugaburira abanyeshuri bacu tutagombye gutegereza inkunga y'imiryango mpuzamahanga numva ko iki kintu niba kivugiye nari yivuze noneho rero ikanze mashakira inkuru hari inkuru inkuru muri 2002 mbibutse neza ko ntabwo ari FPR yategekaga nako ntabwo ari Habyarimana uteka u Rwanda mu 2002 ni FPR yatekaga igihugu kandi hari hejuru batubwiye ko ngo imiryango abanyeshuri ngo FPR ifite ububasha bwo kugaburira abanyeshuri bayo ntawe yaba nko Habyarimana ngo iye ngo gusabiriza cyangwa se ngo abanyeshuri ba leta bagaburirwe n'imiryango mpuzamahanga bati twe twabyikorera dufite ubwo bushobozi urumva ko ni ikintu cyo gutera cyasa ariko ikintu kimwe n'ubumenyi bukeya impamvu harimo n'ubumenyi bukeya ngiye kwibabwira angaha hari inkuru yanditswe mu gihe ko mu itariki ya 29 mu itariki ya 29 z'ukwa 9 2012 iyo nkuru reka nzi bashakire iyo nkuru ku itariki ya 29 z'ukwa 9 2012 iravuga ngo nzi bashakire okay ni inkuru iravuga ngo Bugesera abana bashobora guhagarika kwiga bitewe no kubura amafunguro ubu turi muri 2012 ibinkuru yo muri 2012 kandi iki gihe hatekaga FPR ntabwo ari ntagara byari muri ateka ku Rwanda noneho muri inkuru hari mu iki rero muri inkuru bo reka nze mbasomera kano gatoya ngo ubuyobozi bw'ikigo cy'amashuri muri inkuru nyine ubuyobozi bw'ikigo cy'amashuri abanza giherereye mu kukirwa cya Mazane mu murenge wa Rweru akarere ka Bugesera aratangaza ko ni hadafatwa ingamba nshya bamwe mu bana biga mu kigo abereye umuyobozi bashobora guhagarika ishuri bitewe no kubura ifunguro rya pamu yabageneraga ha noneho pamu ntago ari umuryango w'abanyarwanda n'umuryango ryashami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa byaza kugaburira abana mu Rwanda kandi ku butegetsi bwa FPR ntago ku butegetsi bwa Habyarimana reka turebe ndongo muri 2002 okay ishami rya Roni gishinzwe ibiribwa ryumvikanye ngo muri 2002 ishami rya PAM cyangwa se ishami rya Roni rishinzwe ibiribwa ngo ryumvikanye na FPR kujya mu byumve neza ryumvikanye na leta ya FPR kujya rigaburira cyangwa se PAM ikajya igaburira abana bigaga mu ntara y'Iburasirazuba kuko harangwaga imirire mibi n'inzara byatumaga abana benshi batajya mu ishuri iyo gahunda yaje gukomeza yagurirwa no mu ntara y'amajyepfo PAM ivuga ko ubyumve neza PAM ivuga ko kugeza mu 2012 yagaburiraga abana mubare mufate 635 mu mashuri abanza y'Iburasirazuba n'amajyepfo iyo nkuru niyo mugiye komu nabasomeye mu kanya giye ko mu kitari cya 29 2012 aba bacengeza amatwara ba FPR mbere yo kwishongora bavuga ngo ntibajya kwaka imfashanyo mu miryango mpuzamahanga kuza kugaburira abanyeshuri babo ngo bagomba kwigira ngo leta ya FPR ikagaburira abana bayo bagombye kujya babanza bagasoma kamenya dongo ahangaha byerekana ko abantu bafite batazi ibibera mu gihugu cyabo akajya hanze agatangaza ibintu gusa nk'ubu ndizera ko iyo baba bafite iyi information yuko PAM yagaburiraga abanyeshuri 635 mu ntara y'amajyepfo n'intara y'Iburasirazuba ntabwo bari gutikuza kubeshya aba bana ngo leta ngo
ngo leta ngo ya Habyarimana kuri leta Habyarimana ngo abana ngo bagaburiraga n'imiryango mpuzamahanga byari ibintu by'igisebo ngo twebwe ntabwo bishoboka urumva ngo leta ntiyabasha kugaburira abana bayo none se pamu ni ishami ry'u Rwanda pamu hari amafaranga leta y'u Rwanda shyiramo pamu ni ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa rigaburira ahantu hose ibihugu byose byo ku isi bifite bishonje bifite ikibazo cy'ibiribwa turabibona muri za Somalia muri za Ethiopia ahantu hose hari inzara pamijyayo umva ko naha mu Rwanda yaraje igaburira kuki batayirukanye ngo bavuge bati mwebwe ibyo byarangiranye na leta FPR nako na Habyarimana ntabwo dushaka ko muza kugaburira abana bacu ariko murabona ko hanga bavuga ati bageranye amasezerano na leta FPR ko izajya igaburira abana mu mashuri abanza mu ntara y'Iburasirazuba ni amajyepfo abatengiza amatwi aba FPR barangiza bakaza kubeshya abantu mu bintu baba batazi mu bumenyi buke bishongora mu bintu bitari byo bo ikindi rero indi nkuru umuntu yababwira nuko mu gihe abatengeza amatwara ba FPR barimo kubeshya ngo leta yabo ifite ubushobozi bwo kugaburira abanyeshuri ngo bitandukanye n'ibyo Kigali tugiye bitandukanye n'ibyo kwabyaye mara byarimeze Kigali Today nayo yaduhaye indi nkuru mubyumve neza indi nkuru yo ku itariki ya 15 z'ukwa karindwi 2022 hashize iminsi itatu gusa urumva ko ku ruhande rumwe murumva ko batengeza amatwara bariya ba Sheikh Abdul Karim Harerimana n'uriya major general yitwa Bayingana barimo kubwira aba bana baturutse mu mahanga yuko leta ya Habyarimana kera itabasha kugaburira abana bayo yagombaga kujya kwaka imfashanyo mu miryango mpuzamahanga ariko twebwe tuzajya tugikorera ariko uwo munsi muri icyo cyumweru barimo kubivuga hasohotse inkuru ivuga iki iyo nkuru iravuga ko ni inkuru ya Kigali Today yo ku itariki ya 15 z'ukwa karindwi 2022 iravuga ko ngo i Bugesera ngo hari umufatanyabikorwa wo muri Israel mu byumve neza umufatanyabikorwa wo muri Israel ngo waje gufasha ishuri ryo mu Bugesera ngo abinyujije muri fondation yitwa Jonathan Foundation umufatanyabikorwa wo muri Israel ntabwo ari umunyarwanda none akabashyira muri Jonathan Foundation urumva ko ni umuryango uhanze urumva uza gufasha abana b'abanyarwanda ubaha ibiryo kandi FPR bivuga ko bidashoboka FPR yihagararaho ikavuga iti kwigira tuzabyikorera ntabwo tuzaba nko kwa Habyarimana noneho iyi foundation rero twaje no tane foundation ni ifashwa n'uriya mugabo muri Israel ngo hari ishuri ryo mu Bugesera ngo babaha ibiryo byinshi ku buryo ngo abana bahinduranye niyo ntabwo ari bya bindi muzi byo mu mashuri mu Rwanda bo bafashwe neza abo bana ngo ibyo bari uyu munsi ntabwo ari byo baryejo kandi ngo ku mafunguro babaha imineke bakabaha inanasi bakabaha amazi meza yunguriye abana ngo barishimye pe ngo ibyo byaratumye ngo abana batangiye ishuri batongera kurita ngo abana biga bose byumve neza turi muri 2022 ariko baratwereka yuko uwo muryango witwa foundation wo muri Israel Jonathan Foundation ufasha ibyo bigo abana bakababeze neza barusha abandi bana bo mu Rwanda kurya neza kuki batawirukanye niba FPR yigira yiyemera mu bwishongozi bwayo ngo ntabwo twabaho nk'uko Habyarimana ngo abantu baze hanze baze kugaburira abana bacu twebwe tugomba kwigira ishema kwa ishema ryacu nk'uko bakunda kubyita kuki babyemera angana rero mwumva ko izi ngero zirabereka neza ko abantu bategeze amatwara FPR bajya kuvuga ibintu bataza mfite ntibasoma ntibabazi n'ibyubira mu gihugu umuntu akajya hariya ntabwo azi ko bimeze ku bintu byifashe akajya hariya agatangira kubeshya mu binyamakuru ntabwo twakwemera ko imiryango mpuzamahanga iza kugaburira abanyeshuri bacu ahangaha rero mba ni ikibazo gikomeye ikindi rero umuntu yanavuga hari inkuru yo muri 2016 iyo nkuru nayo yo muri Kigali Today yavugaga ngo ikarongi ngo igikoma cyashubije abana mu ishuri iyo nkuru nayo nuba twarigeze kwiganiraho igikoma cyashubije abana mu ishuri kubera iki bayise gutyo iyo nkuru ni ukubera ko abana batagira ishuri ari benshi noneho ngo abatekaga ishuri biga uburyo amayeri yo guteka igikoma noneho ngo abana bakajya baza ari benshi kandi ngo ntibanakerwaga kuba iyo bakirwaga basanga igikoma cyashize abana bazaga ari benshi ndabona ntibasibaga noneho bakazira igihe kugira ngo igikoma kitabacike noneho ngo abana bose batangira kugaruka mu ishuri kubera igikoma kandi mbibutse nuko tujya tubona imibare iyo y'abana bata amashuri mu Rwanda
aho abana bagera kuri 10% wabarisha ugasanga hari abana bagera ku 350 bataye ishuri kandi akenshi usanga ari ibazo by'inzara ibazo by'imirire abana barabuze wenda ibiryo bya saa sita ibintu nk'ibyo ngibyo none se ubu abana bo mu Rwanda niba FPR ivuga ngo irishoboye ngo ntabwo ikeneye imiryango mpuzamahanga izaza kugaburira abana bayo nkuko byagora abanyeshuri bayo nkuko byakorwa kwa Habyarimana kuki abana bata ishuri bikajyanaho 10% bata ishuri bana bageze ku 350 bagata ishuri kubera kandi harimo n'ibibazo by'inzara bitewe n'ibibazo by'inzara kenshi kuki niba bishoboye kuki abo bana batabagaburira noneho niba bata ishuri ikindi umuntu yabaza wenda cyane ajyana n'uku nibazo ibiciro birungu hari umuntu watwohereje ibiciro byo mu Rwanda ibiciro biri mu Rwanda reka nzi mbashakire wenda bo bavuga ko muri 2014 ariho hatangiye gahunda ngo yo kugaburira abana mu mashuri bo murumva neza ko muri 2014 icyo gihe ibiribwa byaguraga makeye ni dolari yari igikomeye icyo gihe ntabwo ari nk'ubu ngubu ariko ubu ngubu reka mbabwire ibiciro umuntu yatwohereje mu Rwanda yatubwiye ngo ibishyimbo ikilogarama ni amafaranga 900 akawunga ikilogarama ni amafaranga 1200 ibirayi ikilogarama ni amafaranga 450 ibijumba ikilogarama ni amafaranga 350 ubugari ikilogarama amafaranga 350 inyama z'imvange 4000 ku kilogarama inyama z'amaroti 5000 kuri kilogarama imwe umunyu n'amafaranga 500 amavuta nyaritro zimwe simbizi ngo ni 3500 wenda ni litiro imwe simbizi isukari ikiro ni amafaranga 1500 litiro ya esansi ni amafaranga 1180 bo noneho iyo ni amakuru twabonyeje umuntu yatwohereje noneho harimo akabazo gakomeye leta FPR ivuga ngo yenda yishongora ivuga ngo ntabwo yakenera abantu b'abafatanyabikorwa imiryango mpuzamahanga iza kugaburira abanyeshuri bayo ngo irishoboye tuzi neza ko leta FPR idebursa amafaranga 56 kugaburira umwana amafaranga buri mwana bamujyana amafaranga 56 ku munsi kare guhera muri 2014 amafaranga 56 nta kintu ashobora kugura twabonye ko adashobora kugura umuneke icyo ni ikibazo abo bantu bafite amafaranga ngo badakeneye imfasha y'amahanga bakarenga bakagaburira bagatungisha umwana amafaranga atageze adashobora kugura umuneke par jour ku munsi urumva nibiza ikindi murabona ibiciro byo muri byatumbagiye cyane aya ari amafaranga yataye agaciro afite ni kuba leta y'u Rwanda ifite cya kigo kitwa Nisirigi waracyerekana ukuntu ibiciro by'ibiribwa bizamuka ni gute ibiciro bizamuka bigatumbagira bikagera hariya ariko ya amafaranga bagaburira umwana batanga mu kugaburira umwana par jour ya 56 ntigeze ahinduka kandi ari ibigo bya leta byandi siribira bya statistique ari byo byerekana ko ibiciro bihora bizamuka none se bumva ko ayo mafaranga ya 56 icyo yabashaka yaguraga muri 2014 aricyo akigura muri 2022 bareba aho ibiciro bigeze urumva ko hagaha leta rero leta y'u Rwanda ntakigenda barirarira ariko nta fact ibintu biri kuri tele birabanyomoza byaba byiza bari abantu babo babacengeza amatwara bagiye babanza bakabatraininga bakabwira uko umuntu abeshya bakabeye kubeshya cyangwa se bakabanza bene bagasoma mbere yo kujya kubeshya abantu mu itangazamakuru bajya kubeshya ibintu bitabeshyeka angaha twerekanye neza yuko ibyo FPR yaregaga byatumye gutera u Rwanda yaregaga Habyarimana nabyo nayo irabikora urumva donko kandi mu gihugu ikindi kintu bavuga ngo imfashanyo nta leta n'imwe yo kwisi yigeze ibona imfashanyo nyinshi nk'izo FPR yahawe ikimara kubutegetse barangiza ngo bana abantu bigira ngo bakeneye imfashanyo mpuzamahanga nicyo gihugu cya mbere cyabonye imfashanyo nyinshi z'amahanga ariko barangiza ngo turigira ntidukeneye umuntu uza kudufasha ikindi kintu wenda ndangiza kuri ingingo hari nibyo uriya general majoro witwa ngo Bayingana Emmanuel Ngirego yavuze ngo u Rwanda bararwaniriye cyane ngo ariko ngo u Rwanda hari ijambo yavuze ngo u Rwanda ruruta buri wese ngo na buri kintu
donc urwanda ruruta buri wese na buri kintu. Aya magambo rero ntimuyumve mugire ngo na magambo ashimishije cyangwa na magambo ya patriotisme, aya na magambo y'igitugu, kuko aya magambo bayibye bayatoye kwa Hitler afite babwiza ukuri. Aya magambo kuvuga ngo urwanda ruruta buri wese na buri kintu ni amagambo ya Hitler. Hitler waraciye ibintu hano mu Budage wamaze abantu, niyo magambo yakoresha kuko yaravuga ngo hari magambo avuga ngo wowe ntacyo uri cyo Hitler, ariko urumva ko asa n'aya mugabo gasa n'aya yakoresheje ngo wowe ntacyo uri cyo igihugu ni byose, ngo das ngo du bist nichts das Volk ist alles. Ndio niko mu Kidage bavugaga wowe nk'umuntu ku giti cyawe ntacyo uri cyo uri zero, ngo ahubwo igihugu nicyo gifite akamaro nicyo kiri byose. Ibi ngibi rero aya magambo uyu mugabo yakoresheje avuga ngo igihugu ngo Rwanda ruta buri wese na buri kintu ni amagambo y'abanyagitugu, asobanura ko ni amagambo utagombye kwishimira, ugomba kuyasesengura. Ni amagambo abanyagitugu bakoresha kugira ngo hatagira umuntu ku giti cye aba nta gaciro gifite. Ni ukuvuga ngo niba baje bateye intambara muri Congo bajyanya muri bagiye gutera intambara i Burundi hehe, kuko umunyagitugu araza akavuga ati ibintu ngiye gukora biri mu nyungu z'abaturage, mu nyungu z'igihugu. Ni ukuvuga ko ashobora kuza agafata abana bawe ari abakobwa ari abahungu agafata bamwe abashaka akabambika imyenda gisirikare akabajyana, ntacyo wowe ugomba kubaza, ntacyo ugomba kubaza. Niba bavuze bati umuhanda uranyura ahangaha, umunyagitugu ashobora kuza akavuga ati umuhanda turawunyuza mu nzu yawe kubera ko ni inyungu z'igihugu, ntacyo ushobora kubaza. Urumva kuba aravuga ngo wowe ntacyo uri cyo igihugu kiri byose. Ahangaha wowe mu Rwanda baravuga ngo u Rwanda ruruta byose, ngo ruruta icya, ngo u Rwanda ruruta buri wese ruruta ikintu. Ni amagambo rero y'abanyagitugu bibereka ko donc na magambo bibye kwa Hitler kwa kuvuga ngo donc ugomba kubaza uburenganzira bwawe, ugomba kububaza. Umunyagitugu aravuga ati ibyo nkora byose mbikora mu izina mu nyungu z'abaturage, mu nyungu za z'igihugu. Wowe ntushobora kurekarama ngo wenda ntibaguhembye, urakoze amezi atatu turi mu ntambara ntibaguhembye, ntushobora kuza kwaka umushahara wawe, urakoze ariko utagira icyo ubaza kubera ko ibi byose wowe ntacyo uri cyo. Igihugu nicyo gifite igihugu dabor nicyo gifite akamaro, wowe ntacyo uri cyo, wowe ntacyo wabaza. Bashobora kugutwarira umwana, bashobora gutwara isambu, bashobora kukwima umushahara wawe, bashobora ku ibintu byose, donc wowe nta gaciro ufite. Urumva ahangaha rero amagambo nk'ariya nayerekana ko nyine mu Rwanda hari igitugu. Iyo bakoresha principe za Hitler zo gute kwima umuntu agaciro umuntu ku giti cye, bakakwima kuba nta kintu warekarama utagira icyo ubaza mu bigukorerwa, ngo igihugu nicyo gifite akamaro wowe ntacyo uri cyo. Kuko kwa Hitler reka ndekere aho ngaho mushimiye ubwo wenda natinze ariko ubwo nawe watanga wenda mu magambo avunaguye igitekerezo cyawe kuri izo ngingo. Mushimiye uratwumva? Mushimiye uratwumva? Bo ndumva Mushimiye atanyumva, ubwo ashobora kuba habaye ikintu cya deconnection ntazi icyo ari cyo. Reka twihute tujye kuri indi ngingo yacu tuganiraho ni ikibazo ikibazo ndakumva. Nari ndimo nkumva ariko utanyumva, ngomba kubona nari nagiye kuri mute ariko ndabona naje gusanga navuyeho. Okay. Ariko ndakumva neza ko iyi ngingo ni ingingo yari ndende ariko ivuga mu by'ukuri ibintu bigaragaza uko ingoma kuri iki gitekereza. Ndibutaho gakeya kubera ko ni ndende n'ubundi kandi byinshi wabivuze, ariko nk'aba banda mu by'ukuri baba bagiye kumva ibyo FPR ivuga, ngira ngo nabo muri iki gihe bazi ubwenge, abana muri iki gihe barisomera, ntibabwirwe gusa ngo babimire bungure. Ariko nanone Edouard birerekana akamaro kama radio, ama YouTube cyane cyane nka radio itahuka n'andi maradiyo agerageza gusobanura uko ibintu bihagaze, uko ibintu bimeze. Abana ntibamire bunguri ibi bintu by'ibinyoma, aba bambari ba FPR batemera kurekura, bumva aribo bonyine bagize igihugu. Ni ngombwa ko abana bamenya biturutse mu bantu babizi babisobanukiwe. Aba bantu rero aba bambari ba FPR ni ukwanga kurekura, ni ukwanga kumva yuko bakora amakosa, ni ukwanga kumva yuko muri iki gihe mu by'ukuri ibintu byahindutse. Kuko niba aba bana muri iki gihe aribo bazaba ari Rwanda rw'ejo,
FPR igomba kugira ikintu sobanuro kubiba sobanurira mu makosa rero bakibwira ko abana bazamira bungura ayo makosa ntekereza ko araho nari hubujije buri cyane cyane abantu bavuga bati mu byukuri agatsiko ka FPR gafitwe na Kagame mu maboko ye urumva naba abantu iyo basobanura ibintu bisa ntari imitagihe umva ko abayobozi muri iki gihe u Rwanda rufite ari ntabo mu byukuri ni babandi bukuza babeshya kuza bashaka ikintu cyo kugira ngo basige uburashi ingoma iriho babone iri guhirima ntibanayigira inama ahubwo bagakomeza kusiga uburashi gusa bavuga ibitari byo urumva ankanga baratanga urugero rw'ingoma ya Habyarimana ingoma ya Habyarimana imaze imyaka 30 hafi 30 ivuyeho ntabwo yakagombye kuba mu byukuri n'icyitekerezo cy'iki gihe cyo abantu bavuga bati ibyo mu myaka 30 byari meze gutya nyuma y'imyaka 30 dore uko bimeze kubigereranya usanga nta naho bihuriye habe na gahoro kuko isi yarahindutse umva nk'izi media ntizariho ahantu abantu basomera social media ntizariho abantu ahantu abantu baganirira ntihariho nk'uku nguku izo ntambara imishyikirano intambara abantu bajya kurwana ku rugamba bakarasana bakicana ariko mu byukuri umuntu w'umuntu ahangana n'undi mu bitekerezo ahangana n'undi kuri kuri za Twitter na hehe hose ukumva abandi bose isi yose ikaba yamenya ukuri hagati yabo bantu batiriwe bafata imbunda none abagabo bo barakerekana yuko gufata imbunda ngo byari bifite akamaro icyo gihe bakibwira yuko abandi batashobora kuzifata aba nabambari nyine badafite nabo badafite mu byukuri icyo basubiza uretse kubeshya bavuga ko ingoma ya Habyarimana itari nziza kubera yuko inese ingoma ya FPR iko igiye kumara hafi imyaka 30 abantu bari bayirimo uretse Paul Kagame abandi bose yavuga ko yarashyize hehe yavuga yuko se abakomorede bose ifunze bayikoreye abayikoreye baba mu gisirikari ku rwego rwa APR babasirikari bakaba bafunze cyangwa ubungubu wabambaye tag harabambaye tag amatag ubungubu ntibagaragara rwose cyane cyane nka bariya bayibingira banyamvumba bose ukibaza utese wajya gusobanura ibintu nk'ibi ngibi ugereranya ingoma ya Habyarimana n'ingoma ya Kagame mu myaka 30 wahereye mu myaka yenda 2015 ishize ukavuga utese FPR yari imeze ite ubungubu atari ko ikimeze biterwa n'iki ingoma ya Habyarimana ntabwo navuga ko yari ishyashya ariko nanone ibibazo byari icyo gihe bitandukanye cyane n'ibiri ubungubu niyo mpamvu yenda aba bantu adafite mu mutwe hakora neza cyangwa se baba bashaka guha abo bana ibinyoma ariko aba bana nzi ko barusha no kujijuka cyangwa se babagira ngo berekane yuko leta y'iki gihe ikorane nta kitakora kugira ngo igushe abanyarwanda neza ariko ubwaje utanze urugero nk'uko nguko bavuga bati mwigishe birabyanda umunyarwanda ngo gukunda igihugu n'umwana w'uruhinja babaza ati ese mwigisha umuntu gukunda igihugu gute esa cyangwa ahubwo byagenze gute yanga igihugu kubera iki ibyo byose abana bagenda bavumbura ku ngero zoroheje cyane zo gusobanura zerekana yuko ibintu baba bari kwigisha aba bana atari byo iki ngiki cyo kuvuga ko ngo leta Habyarimana none ngo yari itunzwe ngo n'imfashanyo n'iki ubu ngubu nabo bakaba bagitunzwe na PAM icyo gihe ngo Habyarimana yariho nubira cyariho kandi PAM iracyakora akazi kayo n'umucyo ko gufasha abantu nyine bafite ibibazo mu byerekeranye n'imirire mibi kandi u Rwanda ni igihugu abana bakigwingira 36% hejuru ya 36% baragwingiye ntabwo ntekereza ko ngoma ya Habyarimana abantu bagwingiraga mwubwo niba baranagwingiraga ariko ntabwo ari mwubwo buryo yenda bashobora kuzira yuko yenda hariho ibyorezo cyangwa se hateyeho amapfa ibintu nk'ibyo byashoboka ko inzara ishobora kubaho ariko ubungubu noneho igihugu ntikiri mu ntambara igihugu nta cyorezo ibintu byose biriho ariko ukajya kuzureba ugasanga leta ya FPR yafunze imipaka ngo abantu bari kujya guhahirana n'ibihugu baturanye ibyo bintu ntabwo ku ngoma ya Habyarimana ariko ubibona kuvuga yuko hari igihugu mushobora kwangana mukaba mwagera naho mufunga imipaka ibi ni ibintu aba bantu basa nkaho baba ari nko kurindagira mu by'ukuri batazi icyo basobanura ikindi nanone navuga Edward mw'imyaka uribuka ko mu myaka nka mbere ya COVID tukajya kuvuga ku Rwanda rubarwa mu bihugu 25 bikennye ku isi twabivuga ejo bundi mbere ya COVID imyaka 2-3 25 bikennye ku isi ni ukuvuga yuko u Rwanda rwabarirwaga aho ngaho ariko ubu ngubu rurabarirwa mu bihugu 17 bikennye
mu byegeranyo byabaye nyuma ya COVID nasanze u Rwanda ari mu bihugu 17 bivuze yuko u Rwanda rwagiye nyuma mu bukene ibihugu ibihugu 8 byarutambutse mu gutera imbere u Rwanda rukaba umukene kurushaho ururabarirwa mu bihugu 17 mu myaka 2 itatishize twarubariraga mu bihugu 25 ubwo se urumva umwana wajya gusobanurira ngo abantu barimo barateza imbere iki gihugu cy'u Rwanda aba bantu barare bagasanga isi ayibeshye bibyegeranyo ntago bibeshya kubera yuko iyo basohoye ikintu cyerekana u Rwanda ko Kigali kubuye ko Kigali ifite amazu manini ntago bajye babicarenje ngo bavuge bati ibi batubeshye barabyemera aha rero iyo bavuze ko igihugu gikenye nabo bagombye kubyemera bikaba nishingiro ryo kwerekana yuko mu byukuri nubwo yenda batanga urugero fatizo ku ngoma ya Habyarimana iyo mu myaka 30 ishize atariho bagukumbye guhera kubera ko bakakwiye kwisuzuma batesenda mbere yuko itegeko nshinga ry'u Rwanda rivugururwa na nyuma yaho rivugururiwe byagenze gute mu 2017 aho Kagame yiyamamazaga yakongera gufatira manda byagenze gute ese Kagame mwimanda aho yiyongereje indi manda itari itegenyijwe n'itegeko nshinga ha byagenze gute ibintu byasubiye inyuma ibyo twavuga by'imibano umubano n'amahanga byariyongereye n'izi nguzanyo ubu u Rwanda rubarirwa Edouard nanone wibuke ko twavugaga mu mwaka ushize twavuga ku Rwanda ruri kunguzanyo igera kuri 75 ndaketereza ko ubu bishobora kuba ari 85% n'uyu mwaka inguzanyo igihugu u Rwanda rubere ruri gutungwa n'inguzanyo iturutse hanze n'uyu mwaka nabwo byariyongereye cyane none se ubwo kuki bakompare ngo Habyarimana bagakompare n'iya Kagame baragasanga atari ugukabya kwirengagiza ukuri hejuru y'imyaka 30 ishize ibintu byose byarahindutse n'abagombye kwireba ahubwo bagombye kuba FPR mu kigihe kiniki yabigenze ite muri kigihe kiniki byagenze gute tukaba tugeze aha ngaha icyo turi kubona rero ni uko ingoma ya FPR igenda irigita igwa mu butaka mbese irigita mu mazi aho kugira ngo nyine igaragaze ibyiza cyangwa ukuri cyangwa se uko kuba ari nka Singapore nkuko babivugaga ahubwo ugasanga abaturage barushaho gukena ubwo rero ndumva uruhare ari urwacu twese duhari aho warurangirije uvuguti aya magambo yavugwaga na Hitleri yo kuvuga yuko nyine ngo u Rwanda ngo ruruta buri wese ngo u Rwanda ruruta buri wese ariko ibyo ntibakagombye kwirirwa babyigisha n'aba ngo sibyo kubivuga bivuze iki u Rwanda ni u Rwanda ku Rwanda ni rw'Abanyarwanda n'abakaba ari Abanyarwanda n'aba Banyarwanda bandi yenda bavuga barwanya iriya leta bakaba ari Abanyarwanda u Rwanda hagati aho u Rwanda ni urw'Abanyarwanda nta n'umuvuyemo ubwo rero ushaka kwibwira yuko we arukunda kurusha abandi cyangwa azarwigisha abana azigisha abana kurukunda kurusha abandi ubu nawe ari wrong ari gukora amakosa kandi ayo makosa akazaba mbese ikintu gisa nkaho kibangamiye uwo ari we wese nawe ubwe aba bantu ntago baza amakosa bari gukora bazayamenya umunsi iri FPR izabitakiriho ari byo tubona biri mu nzira yo kuvaho kandi ntago bazavuga bati ibitwarire ntago bazavuga ngo ibingibi ntago ari twabize yabo uyu Meja Emmanuel yabo uyu Shehe bose ndumva atari abantu batoya baranabyiruye na cyangwa se bafite n'abuzukuru n'iki ariko bagombye kuvugisha ukuri mu by'ukuri igihugu ntabwo cyubakwa n'ikinyoma gusa abantu bazajya bageraho bashyire mu gaciro igihugu hari ukuri nyako igihugu kiba cyubakiyeho ari nayo mpamvu cyitwa igihugu atari ibyo ntabwo cyaba cyitwa igihugu cyakwitwa ikindi kintu ariko ukuri ko kuba guhari hanyuma aba bantu rero bashaka inyungu zabo bakagenda bashyiraho ibintu byo kubeshya cyane cyane babeshya nk'urubyiruko kuko bazi ko urubyiruko nyine nta mateka menshi bazi nta kuri bafite ku biri kuba ariko bakabasuzugura bazi neza yuko ejo aribo bazaba ari bo Rwanda rw'ejo mbese ruri kubaka igihugu ubwo rero Edouard ndumva yari ingingo nziza ariko nanone ibwira abanyarwanda muri make impamvu yenda radio itahukiriho impamvu abantu bose bakwiye no kuyumva bakanayitera inkunga niwe n'andi maradiyo ariko ubwo ntibagiye abantu bose bagerageza gusobanura ukuri ku banyarwanda abanyarwanda hari abanyarwanda benshi basigaye bavuga ati nzemera mvugisha ukuri baracyari bake abavugisha ukuri cyane cyane abari hariya mu gihugu ariko byari bikeneye ko abantu bose bajya kuri bakaba ariko batsimbararaho n'ubundi inyuma ntawe kizabageza Edouard nimba nabagarukiye ngira aho ngaho urakoze reka tujye muri ku nyigo yacu ya gatatu hari ni information mbaha gusa nuko Oxfam
FAMU uriya muryango ukunda kuvugira abakene n'ibihugu bikennye ari information bari gutanga uri gutabariza uriya muryango ukunda gutabariza abakene uratangaza ko intambara ya Ukraine ubwayo udashyizemo ingaruka za COVID-19 iyi ntambara ishobora gutuma kwizi haboneka abakene bageze kuri miliyoni abakene bashyaka bageze kuri miliyoni 263 biturutse kwizamuka ry'ibiciro n'izamuka ry'ibiribwa donc biturutse kwizamuka ry'ibiciro by'ibiribwa n'ibikomoka kuri peteroli hashobora kuboneka abakene bashyashya ku isi yose miliyoni 263 byandikwa na The Guardian. Bo raporo ya Oxfam ngo yo ku itariki ya 12 z'ukwa kane 2022 uyu muryango wa Oxfam nyine ugaragaza impungenge ko ibihugu bifite imyenda y'umurengera bizagabanya ingengo y'imari byageneraga gufasha abaturage nko mu buzima, uburezi, sosiale, donc ibyo byose kugira ngo ibyo bihugu nyine bibashe gutumiza peteroli cyangwa gaze n'ibiribwa bihenze cyane. Numva ko hari abazabihomberamo abaturage serivisi bahaga abaturage zizagabanuka kuko nta mafaranga bazaba bagifite amafaranga zaba yarashiriye mu kujya ku importa iyo petroli na gaze bihenda cyane n'ibiribwa bihenda cyane noneho babura amafaranga yo gukoresha ibindi bibazo biri mu gihugu imbere. Mu mwaka wa 2022 banki y'isi yari yateganyije ko hazaboneka abakene miliyoni 198 ku isi ariko miliyoni 198 zitewe na COVID-19. Noneho Oxfam yo kuri abo miliyoni 198 abakene bashyashya batewe na COVID nk'uko banki y'isi ibiteganya Oxfam yo yongeraho ngo abandi bakene bashyashya 65 bazagwa mu bukene kubera nyine intambara ya Ukraine muri bo hakabaho ngo abantu miliyoni 28 zizagira inzara cyangwa se malnutrition cyangwa se imirire mibi donc bazaba atari abakene gusa ariko bazaba bana batafite ibiribwa. Mwumva ko ahangaha ni ikibazo cyerekana ko ahangaha umuntu ashaka kwerekana ko kwibutsa bari abantu bo mu Rwanda bagenda babeshya ngo ubukene burimo kugabanuka kandi mubona ibintu biri gucika ku isi yose bajye babanza basoma utuntu tumwe na tumwe noneho bajye bamenya isi uko ihagaze n'u Rwanda uko ruhagaze mbere yo kujya mu itangazamakuru babeshya ngo Kagame najya kwiyamamaza ngo nta muntu uzaba uri mu bukene bukabije ngo nta muntu wo mu bukene bukabije uzaba ukiri mu Rwanda bazaba ari zero kwijana kandi ahubwo ubukene buri kwiyongera ku isi yose no mu Rwanda. Ibyo bintu nibyo bagombye kumenya bagombye kuba babizi uramutse ubizi ntabwo watinyuka kuza kuvuga ibigambo nk'ibyo ngibyo ngo muri 2024 ngo nta muntu wo mu bukene bukabije nta muntu uri mu bukene bukabije uzaba ukiri mu Rwanda. Numva ko akenshi rero ubona biterwa nuko batazi aho ibintu bihagaze. Indi nkuru ndangiza ntabwo wenda nk'iriya nkuru ya mitiwere naho ikarongi ngo abantu bivuza kuri mitiwere ngo batabemerera kubagurira amadarubindi donc amataratara ngo baraza bakagupima ariko bavuga ngo amadarubindi cyangwa se amataratara agenda ujye kwirwariza ariko abo bantu ubundi bivuze kuri mitiwere bari n'abakene ntabwo babona amafaranga yo kwigurira amadarubindi. Bamwe rero ngo bumva igiciro bababwiye ko babwiye tugomba kwiyegurira 100% kandi atashobora kwigurira amadarubindi kandi arwaye noneho ngo akarekera aho ngaho agateza iyo ngiyo akagenda kemera agahuma akajya mu giturage agahuma kubera ko ntashobora kwigondera ayo madarubindi muganga yamwandikiye. Noneho kiyo tuya mitiwere idashobora kugurira umuntu amadarubindi ya mitiwere ujya kwa ku muti bakawukwima akavuga ngo ujya kwirwariza ujye kushaka muri farumasi ya mitiwere bavuga ngo ibizami byawe bimwe na bimwe ngo ntago babikora ngo birahinze ngo ntago izabyishyura ya mitiwere itishyura indwara donc udashobora kujya kwivuza indwara zimwe na zimwe ngo bazakwishyurire ya mitiwere twabonye n'imbago bari abantu bamugaye bagendana ubumuga nk'uko babita mu Rwanda nabo inimbago bazibima ntiba bahizo mbago iyo mitiwere ni bwoko ki. Urumva ko akenshi nge mu mbambugira cyaje gihugu gikunda ibintu by'imibare kwerekana imibare iyo bavuze bati ubwo dufite abantu 80% nani nababiri ku ijana bafite mitiwere uravuga uti oh ni byiza cyane n'amanyamahanga avuga ati u Rwanda bafite sisiteme ya mitiwere bakagira nk'ari ikintu cy'icyitegererezo ariko wakwinjiramo imbere muri iyo mitiwere kureba serivisi baha abaturage
ba bivuriza kuri mituweli bamwe ngo rabana baraningana abandi bakabasuzugura abandi bakabagira bati ndongo ari service babaha ukibaza iyo iri assurance cyangwa se buri abwishingizi ni bwishingizi bwo koki budashobora guha umuturage ibintu byibanze nk'imbago bakugurira imiti bakugurira amataratara niba yakeneye ugahuma kugenda ugahuma wabuze amataratara bakwandikiye amataratara uburu yakugurira kandi ufite assurance ufite mituweli yagombye kuyakwishyurira ariko ntiyakwishyurira nawe unanirwa kwishyurira urugendo ugumyura huma ubugitura yura aho ngaho urumva bimpumyi urumva umva ariko ibintu byinshi biri muri cya gihugu ni ibintu imibare batwereka imibare myiza ariko nyamuneka ntukajye mu imbere ngo ujye kureba uko bimeze usanga ibintu byinshi atari byiza n'iyo mituweli murabona ko bayigaragaza neza ariko mwumva ko ibifite ibibazo biremere cyane reka ndekera aho ngaho Jean Pierre ikiganiro cyacu nawe ni igihagarariye ubwo kuri izi ngingo watanga igitekerezo cyawe ukanasize tukarangiza ijambo ni ryawe Jean Pierre ya urakoze cyane mu buryo bwo kugira ngo yinda dusoze ntabwo ikibazo cy'ubukene nari nakivuzeho nawe wakivuzeho n'uburyo ibiciro byagiye bizamuka ni ibintu byumvikana ntabwo igihugu nka kiriya kiyoboye kuriya cyabura ubukene cyabura inzara ibi ni ibintu rwose bigayitse cyane cyane iyo leta nyine imaze imyaka 28 ubungubu tuvuga iyoboye n'umuntu umwe atajya ahinduka ariko abaturage bakarushaho kugira ibibazo bikomeye cyane bihita bigaragara ko ibibazo bidaterwa n'abaturage ahubwo utirushakisha rwose umuntu uyoboye niwe biturukaho birimwe na rimwe uzajya usanga ari gushaka intambara hariya aravuga ati ntabwo nkuko batangiye bavuga yuko ngo leta Habyarimana itemeye gushyikirana ngo ntibemera gushyikirana ngo barwanye kubera yuko ngo leta itemera gushyikirana ariko urabona ibintu by'imirwano ni iriya FPR iri kubijyana muri Congo yenda ngo nabo bashyikirane na leta ya Congo ariko ugasanga ibintu byo kubeshya ibintu byo guteza abaturage ubukene kandi mu by'ukuri ziriya ntambara zose ni imisoro y'abanyarwanda ni two dufashanyo bagomba guha abanyarwanda ayo mafaranga ava mu mahanga nyine n'izunguzanyo amafaranga baba bagushije yo kugira ngo azamure abanyarwanda mu mibereho yabo isanzwe yaba mu myigire y'abana yaba mu buzima busanzwe mu kubaka ibikorwa remezo ugasanga bajyanye amafaranga mu ntambara zo hanze n'abana b'abanyarwanda bakagwamo ibi rero ni ibintu bikomeye cyane waruze ikintu cy'uko u Rwanda barutaka bo ukumva bo bibwira yuko ari ngo imiryango mpuzamahanga ziza Oxfam n'izindi hari kugira ngo barababera cyangwa iki ariko uzumve nk'iyo bavuze ko u Rwanda rufite abagore benshi mu nteko usanga bo barabyemera ntibanabihakana ariko nanone umusaruro nk'uko wari ubivuze umusaruro bitanga ntawo tubona abagore benshi mu nteko y'u Rwanda ariko abagore bakanarengana cyane rwose gukubitwa kugira gute ibintu byose ugasanga ni biraho ku izina gusa yenda kugira ngo nayo mahanga yemeze yuko biriho ariko umusaruro wabyo ukaba uri munsi ya zero uko umuntu yabivuga ugasanga rero nta kintu biba bimaze nta nyungu biha abaturage nta nyungu biha Rwanda rw'ejo yenda ngo tuvuge yenda ngo bari kuzigamira abo bana ejo urubyiruko ruzamererwe neza ahubwo ni ibintu byose bisa nkaho byo kugaragaza ukuri kutariho donc uburyo bwo kugaragaza ikinyoma kuko ntago wagaragaza ikinyoma ntago wagaragaza ukuri kutariho ni uburyo bwo kugaragaza ikinyoma ugasanga nibyo bashyiramo amafaranga menshi n'izo za mituelle de sante ntabwo yenda cyakabaye igitekerezo kiri ariko uburyo babijera ni ibibazo gusa rero Edouard ni igihe kirekire cyo kugira ngo abantu bamenye ariko yenda kwe kuvuga yuko ibikorwa byagiye bikorwa kugeza ubu ngubu igihe twahereye cyane cyane nka radita ukigitangira cyangwa haranditse muri rusange ijya hari opozisiyo ibintu biri mu bigenda bigaragara bihinduka ku gihe cyabyo kandi bihinduka neza nkaba rero numva Edouard twakomeza gushyigikira uburyo bwose bushoboka kugira ngo aka gatsiko kagende wa mugani abanyarwanda bari kuzongera kugatekereza kandi ndatekereza ko biri mu nzira aho bamwe batangiye kuvuga ati ntago tuzabakumbura Edouard nimba narangiza ngushimira cyane nshimira bose twafatanyije ku buhanga bw'ibyuma abadukurikiye n'abazakurikira iki kiganiro
hanyuma nshishikariza no kugira ngo abantu bose bagire inkunga yo kugira ngo aho bigeze aha ngaha buri wese ndumva afite icyo yakora ku bintu bigenda byikora twa platform zaratangiye zo kuvuguretse natwe n'abandi bose ariko tugahuriza hamwe kugira ngo turebe uburyo abanyarwanda bategereje impinduka izabimeze itembeswe ese aba bantu bavuga bo bazakorera iki ibyo byose bigomba kuba mu mikorere yacu ariko tukagenda tuvungurira abanyarwanda gakeya ibyo dutekereza n'ibikorwa naho bigeze mbese kugira ngo babohorwe ariko nabo tubasaba kwihangana ibyo rero burakoze ugira umugoroba mwiza urakoze cyane Jean Pierre kubaje kwifatanya natwe mu kiganiro ni iby'agaciro cyane ntabwo tuba tuguherutse ariko nukubera akazi kenshi tuba tubizi by'amakarito n'iki byose wagize neza rero cyane ubwo nizere kwenda ubutaha ni gukunda nabwo uzanye ukadufasha turagushimye cyane rero ndashima Serge na Chantal badufasha ku buhanga bw'ibyuma ndashima n'abanyarwanda bose badukurikiye n'abazadukurikira mu minsi iri imbere ikiganiro gisohotse kimaze gusohoka kuri radio itahuka mwese tubifurije ibihe byiza Imana bane namwe turakunda cyane kuri radio itahuka nikabaye Medwari ubategura iki kiganiro kimibereho mibi y'abaturage akanarakibagezaho Imana bane namwe murakoze